ile bayitaki gikundiro ifite imbaraga n'abandi bose barabizi wasanga rayo namuhunda rayo bagiye nabinze oya dukunda rayo kamuhanda ngarebo bakana mushenga morote muzera ujana Biotech Global International aho dufite products zishobora kuba zafasha ubuzima zikozwe muri tekinoloji nshya idasanzwe ya stem cell aho tufasha abantu kuri kwirinda indwara no kuzivura ariko bihereye imbere cyane mu mubiri aho ikucyateye indwara tubafite raporo nyinshi zigiye zitandukanye z'ubwoko bwose ariko zikozwe muri tekinoloji ya stem cell aho tubafitiye perfect stem cell imwe muri products zidasanga mu by'ukuri mu gufasha umubiri wacu ku bibazo bigiye bitandukanye nka diabete, kanseri, umuvuduko w'amaraso, impyiko ndetse n'ibindi bifata mu mubiri imbere. Tubafitiye kandi product idasanzwe yitwa Bestron, aho mu by'ukuri no product ya Bestron ifasha ku bibazo bijyanye n'imyororokere haba ku bagabo ndetse no ku bagore. We wikinishije, wowe ufite ikibazo cyo gutera akabariro neza, ino product ya Bestron ntabwo isanzwe yagufata kandi bikagenda neza cyane. Hanyuma dufite product nziza cyane abantu bakundaga kawa, dufite coffee nziza nayo ifasha kujyanye n'imyororokere, coffee nziza ifata kuca kuri pomme, kuri structure y'amagufa ifasha ku ruhu ko ikungahaye mu kintu bita collagen. Tubafitiye product nziza idasanzwe yitwa Bonitron, nk'uko biri izina ryayo ribivuga, ijyanye na structure y'amagufa. Anafite ibibazo byo kuribwa umugongo, anafite ibibazo byo kuribwa umugongo wo hasi, afite ibibazo bya disque. Ino product ya Bonitron ni nziza cyane abafite ibibazo byo kuribwa mu magufa, abanafite ibibazo abantu bakora siporo. Product ya Bonitron ni nziza kandi cyane. Dukora hehe rero? Dukora muri Chic mujyi wa Kigali, aho ushobora kudusanga tuba twafasha kuzunguka ukagenda neza cyane. Tukora n'izindi nama, aho watugambaga kuri 0789830900. Tubahaye ikaze. Yeah, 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 y
ishavu ntabwo byicamaze kubibona gasenyuba warapfuye uzizu ubukene bwawe nibuka igihe mwagendaga muri fuso ukagira ngo ni nk'abajyanye kwa dede gasenye koraboreje gasenye koraboreje chamaze ubibona jiko nuba warapfu yozeno ukene bwawe yerera kwagonya bawe ifaso jiko nuba kanyirawa nyonyanya dekwaduje ohasenge yemo usanzwe uri umukristo cyangwa uyu nguyu yari umukristo nuko yaguye yewe ndi umukristo yewe ndi umukristo nzahora ndi usengera medi nsengera muri aibel yo niyo mpamvu uta bibiliya ku meza ukigendera nsengera muri aibel umva iyo yitaye turayitora kuko dufite ijambo kandi turi abakristo iyo yitaye turayitora kuko twebwe haranditse mu migani haranditse ngo umwami imana zantabara niyo ituma nta mwara niyo mpamvu none se kugiye ku mwara imana zantabara ikipe yawe irakumwaje oya ha
Thank you.
Biotech Global International aho dufite products zishobora kuba zafasha ubuzima zikozwe muri technology nshya idasanzwe ya Steam Cell aho tufasha abantu kuri kurinda indwara no kuzivura ariko bihereye imbere cyane mu mubiri aho ikucyateye indwara tubafite raporo nyinshi zigiye zitandukanye z'ubwoko bwose ariko zikozwe muri technology ya Steam Cell aho tubafitiye Perfect Steam Cell imwe muri products zidasanga mu by'ukuri mu gufasha umubiri wacu ku bibazo bigiye bitandukanye nka diabetes, kanseri, umuvuduko w'amaraso, impyiko ndetse n'ibindi bifata mu mubiri imbere. Tubafitiye kandi products idasanzwe yitwa Bestron, aho mu by'ukuri no product ya Bestron ifasha ku bibazo bijyanye n'imyororokere haba ku bagabo ndetse no ku bagore. Wewe wikinishije, wowe ufite ikibazo cyo gutera akabariro neza, ino product ya Bestron ntabwo isanzwe yagufata kandi bikagenda neza cyane. Hanyuma dufite product nziza cyane abantu bakundaga kawa, dufite coffee nziza nayo ifasha kujyanye n'imyororokere, coffee nziza ifata kuca kuri pomme, kuri structure y'amagufa ifasha ku ruko ikungahaye mu kintu bita collagen. Tubafitiye product nziza idasanzwe yitwa Bonitron, nk'uko biri izina ryayo ribivuga, ijyanye na structure y'amagufa. Anafite ibibazo byo kuribwa umugongo, anafite ibibazo byo kuribwa umugongo wo hasi, afite ibibazo bya disque. Ino product ya Bonitron nziza cyane abafite ibibazo byo kuribwa mu magufa, abanafite ibibazo b'abantu ukora siporo, product ya Bonitron ni nziza kandi cyane. Dukora hehe rero? Dukora muri Chic Mujyi wa Kigali, aho ushobora kudusanga twagufasha kuzunguruka ukagenda neza cyane. Tukora izindi nama aho watugambaga kuri 0788 93 0 900. Tubahaye ikaze.